Iyi filime tugiye kurebera hamwe ni za filime z'ubwenge ku bantu bakunda filime zirimo abajura. Iyi ni filime utagomba gucikwa nimba warakunze filime nka La Casa de Papel, ugakunda filime nka Billionaires Banker, ugakunda ndetse n'izindi filime ziberamo ibijyanye n'ubujura cyangwa se ziberamo ubujura, kwiba banki, kwiba ibintu bitandukanye by'agaciro, ugasanga bibye nka banki, ugasanga bibye nk'amazahabu, ugasanga bibye ibintu byinshi by'agaciro. Iyi filime ntuyicikwe. Igitangaje kuri filime ni uko ari filime noneho irangira mu gihe za La Casa de Papel, mu gihe za Billionaires Bank zo zari season gusa. Iyi filime ni filime irangira, yego n'izo season zirarangira, ariko mu by'ukuri iyi ni filime nyine irangira imwe. Sasa ubundi filime ni filime bita ngo Fuse. Muri make rero, reka nze tuyinjiremo neza. Gusa mbere ko tuyinjiramo neza, ndagira ngo urebe wasane subscribe kandi kane kuri like, fungure inzogera, ndetse wandike muri comment indi filime twakoreraho. Ndetse nimba ushaka izi filime, wajya muri description y'iyi video, harimo link ya website ugomba gukora izo filime. Noneho ntabwo ari ngombwa ngo unyandikire kuri WhatsApp, gusa nyine nimba wumva ushaka gusobanuza neza uranyandikira kuri WhatsApp. Gusa mu by'ukuri muri description y'iyi video harimo link y'ahantu wakora filime, y'ahantu wahita uyirebera byihuse, kuko ni filime ugomba kureba nonaha. Gusa mbere ko twinjira muri storytelling y'iyi filime, ndagira ngo ubanze ukande subscribe, ufungure inzogera, kone kuri like, ndetse wandike muri comment icyo twagufasha. Iyi filime rero tugerageje kuyitangira byihuse, ubundi ni filime itangira ahantu ku ishansiye, ahantu baba bagiye kubaka nyine, ahantu baba bagiye kubaka inzu nshyashya. Sasa baba bari gusiza ikibanza, bari gutegura ikibanza nyine, bacukura, bavanamo ibintu bitari ngombwa. Urabizi, iyo bagiye kubaka nk'itaje barabanza bagacukura nyine, bagategura ikibanza neza kugira ngo nyine bubake neza. Gusa mu gucukura, aba engineer cyangwa se abantu batsinda isoko nyine ryo kubaka iyo nyubako, ryo gutegura icyo kibanza, mu gucukura ariko bagera munsi bagasanga harimo igisasu, kandi cya gisasu kinini cyane gishobora kuba kingana n'ibya kirimbuzi, ariko nyine cyo atari icya kirimbuzi, gusa ari cya gisasu nyine gishobora guturika ugasanga nk'umujyi wa Kigali wose urarimbutse. Sasa aba ari igisasu kinini nyine. Abenjeniyeri bahita bahamagara polisi, bakavuga ati: "Tubonye igisasu hano twari turi gutegura ikibanza cy'inzu, rero turagira ngo muze murebe ibyacyo, mumenye ati ni ibiki bijya mbere, iby'iki gisasu ni biki." Sasa bahita bahamagara polisi, gusa polisi tubabwira ati: "Rero nta bushobozi twari dufite bwo gutegura igisasu nk'icyo ngicyo kinini cya mbere gihambaye, ahubwo reka tubwire abasirikare aribo baza bakurikirane iby'iki kibazo, gusa natwe tuba turi hafi aho ngaho nyine dukurikirana iby'icyo kibazo, iby'icyo gisasu." Nakubwiye ati iyi ni ya filime uba utagomba gucikwa, niyo mpamvu wumva ndi kuyivuga nihuta kugira ngo nagutindira, ubanze wumve storytelling maze utujye kureba iyi filime. Sasa bahita bahamagara abasirikare, bahita bahamagara special forces zirya za danger, zikamanuka kuri terrain, zikajya kureba nyine aho ngaho hari icyo gisasu cya kirimbuzi, cyangwa se nyine hari icyo gisasu, mu mbabarire. Sasa bagera kuri terrain rero, bakabona ko kugira ngo bategure iki gisasu gishobora no kuza guturika bataragitegura. Rero kwatabwira ati: "Mwimure abaturage bari muri uwo mujyi bose, basohoke, bawusohokemo nyine, babagiye nko mu gapake kaba kari hirya hakurya y'umujyi, inyuma y'umujyi nyine." Sasa bahita batanga amatangazo kubwira ati: "Buri muturage wese ategetswe kuva muri uyu mujyi mu gihe kingana n'amasaha 24," bivuze ngo aba ni umunsi wose nyine. Sasa bahita batangira kwimura abantu nyine, bahita batangira gushishikariza abantu kuva muri uwo mujyi, kuko baba bagiye gutegura icyo gisasu, kandi icyo gisasu gishobora kuba cyanaturika mbere, kuko baba bakimaze kukigeraho neza ahantu kiba kiri mu butaka, baba bamaze kukigeraho, bamaze kukindereza. Sasa rero abaturage batangira gusohoka mu mujyi, batangira gusohoka mu mujyi nyine bagana kuri iyo pariki ibiri inyuma y'umujyi cyangwa se ibiri hanze y'umujyi. Gusa uko abaturage bari gusohoka, uko abapolisi buzuye umujyi nyine bari kugenda basohoka, basohora abantu, uko abasirikare bari kwitegura, bari kureba iby'icyo gisasu, hari abagabo batanu baba muri appartement imwe cyangwa se mu nyubako imwe, bo bicaye batuje. Mbega ubona ko ibintu abaturage bari gukora cyangwa se ibintu bari kubwira abaturage bakore ngo basohoke mu mujyi byo bitabareba. Aba ari abagabo batanu bari mu nyubako imwe nyine, mu igorofa rimwe, batuje, bari kumva amamikoro y'abapolisi bavuga ati: "Abaturage bose nibasohoke." Gusa abo bagabo batanu bo baba bicariye, ubona ko nta kibazo. Gusa hafi aho ngaho, hafi y'icyo gisasu ahantu kiba kiri nyine, muri ako kageke, muri ako karitsiye, haba harimo akabanke, haba harimo banke z'abaturage nyine, haba harimo banke y'abaturage, nk'uko nyine ushobora gusanga muri Kigali nyine harimo BK, wenda harimo SACCO nyinshi zitandukanye. Rero naho haba harimo banki y'Umwarabu. Sasa iyo département baba barimo abo bagabo iba iri hejuru, aba ari etaje iri hejuru cyane nyine, ariko baba bareba iyo banki, baba bayireba munsi yaho. Rero mu kubwira abaturage ngo bave muri uwo mujyi, abo bagabo batanu bo ntabwo bigera bava muri uwo mujyi. Sasa baza kutwereka nyuma nyine abaturage bamaze gushira mu mujyi, ibintu byamaze kujya ku murongo, abapolisi nyine bagiye bashinga bariyeri nyinshi cyane. Bakoresha amakoranabuhanga yabo, bazamuye amadrone kugira ngo barebe nimba n'abandi bantu baba basigaye mu mujyi, kugira ngo barebe nyine nimba umujyi umeze neza, ku buryo cya gisasu kiramutse kinaturitse byibuze hakangirika ibikorwa remezo, ariko abantu ntibapfiremo cyangwa se ntihagire ubuzima bw'abantu bupfira muri iryo turika ry'igisasu. Ariko ba bagabo batanu baba basigaye hejuru mu itaje, bitegeye ya banki iri munsi yabo. Sasa rero bahita bavuga ati iki nicyo gihe. Aba ari abagabo batanu bahita bamanuka byihuse, baba bafite ibikoresho, ubona ko ari abantu biteguye ikintu runaka, ari abantu bapanze neza ibyo bagomba gukora babizi. Bahita bamanuka mu gihe ba basirikare bari gupanga uburyo bategura nyine igisasu, bari gupanga uburyo bagihosha cyangwa se bagizimya. Abo bagabo batanu baramanuka, bakagenda bagaca inyuma ya banki, maze bagatangira kuzana ibyuma bikomeye cyane, ibyuma bisatura urukuta, maze bagatangira gukata urukuta. Rero abapolisi, hari abapolisi baba bari gukurikirana iby'umutekano w'uwo mujyi, baba bazamuye amakamera, amadrone hejuru mu kirere, bakagenda bakonegeta rero, babwira abo basirikare icyo bari kubona kuri terrain, cyangwa se uko umujyi uhagaze, cyangwa se uko ibintu nyine bihagaze. Abasirikare bo icyo baba bashinzwe ni iki? Baba bashinzwe kugerageza gutegura icyo gisasu, cyangwa se kugerageza guhosha icyo gisasu kugira ngo kitaba cyabaturikana. Sasa rero generale cyangwa se major, major uba uhagarariye iyo operasiyo, cyangwa se uba uhagarariye icyo gikorwa cyo kugira ngo bategure icyo gisasu nyine, aba ari majoro cyangwa se generale, niwe uhagarariye icyo gisasu. Mbega niwe uba uzi ibintu byo gutegura icyo gisasu, niwe uba waje kuri iyo operasiyo. Aba ari kugenda atumanaho n'abapolisi bakuru nyine, bari kubabwira uburyo bimeze mu mujyi kugira ngo babashe gutegura icyo gisasu. Bari kubabwira ati abaturage bamaze kuva mu nzira, bamaze kuva mu mujyi. Rero nimba bishoboka mugerageze uburyo bwose mushoboye, murebe ko mwategura icyo gisasu. Gusa ku rundi ruhande, ba bagabo batanu baba bakomeje gusatura urukuta rukomeye cyane rwa banke, kugira ngo barebe nimba bakinjiramo imbere muri banke, maze bagatangira gusahura. Ubona ko ari abagabo biteguye kandi ibyo bakora byose babizi, ari abagabo ubona ko bafite n'ibikoresho nyine, biteguye neza akantu ku kandi. Ba bapolisi baza kuvuga ati rero reka tuze gukuraho umuriro, cyangwa se tuze gukuraho umuriro, itumanaho ryose riba riri muri uyu mujyi, ku buryo hasigaraho itumanaho ryacu nk'abapolisi ndetse namwe abasirikare, kugira ngo tubashe gutumanaho nta kindi kintu kitubangamiye. Sasa baza kubikora utyo, ariko nyuma abapolisi baza kubona ikintu kimeze nk'ubushyuhe, cyangwa se baza kubona ahantu hari kuva ubushyuhe, bivuze ko abajura bacu baba bacanye genereta. Abapolisi rero bahita bavumbura ko ari ahantu hafi aho ngaho mu mujyi, cyangwa se hafi aho ngaho nyine hegera icyo gisasu, hari ahantu hari guturuka ubushyuhe, bagahita boherezayo abapolisi kugira ngo bajye kureba nyine nimba hari abantu bahari, cyangwa se nimba hari ikibazo cyavutse bagikemure. Bahita boherezayo abapolisi. Kumbe muri ba bajura batanu nyine haba hari umwe uba uri hanze uri kugenda bacungira, kugira ngo arebe nimba hari umuntu waturuka hirya. Baba bagiye besitara amakamera hirya no hino kugira ngo barebe nimba uwaza bahita bamubona nyine, bakamenya uburyo bitwaramo. Abandi bajura bane baba bari indani, noneho bari gusatura cya gikuta kugira ngo barebe nimba bagiramo imbere, bagatangira gusahura, bagatangira kwiba amafaranga nyine, urumva ni muri banki, cyangwa se bagatangira kwiba ya mabuye y'agaciro, bya bikoresho by'agaciro. Sasa wa mugabo uri hanze, cyangwa se wa mujura uri hanze uri gucunga, ajya kubona akabona polisi ije isatira ahantu bari, akahita ahamagara barya abajura bane bari basigaye imbere muri banki nyine, basigaye bari gushaka inzira kugira ngo binjire muri banki, akatubwira ati ndabona harimo ikibazo, mube muhagaritse gucukura, munazimye genereta kugira ngo badakomeza bakumva urusaku rwayo ruri guhinda. Bahita bazimya genereta, mu gihe abari ku cyicaro cya polisi bahita babona bwa bushyuhe buvuyeho, bigahita bibayobera. Bagahita babwira wa polisi rero, bakamubwira ati rero ndabona bwa bushyuhe mwari mukurikiye rero bwavuyeho, ndakeka icyo kibazo cyakemutse, mwongere mugaruke mu kazi nk'ibisanzwe, turaza dukomeza ducunga nyine mu mujyi, tureba ibiri kubera mu mujyi. Wa mugabo rero akatubwira ati ba bapolisi basubiyeyo, mukomeze akazi kacu, mukomeze nyine mwongere mucukure. Rero aba bajura baracukura bakageramo imbere, sasa bagatangira kugenda biba ibikoresho by'agaciro, cyangwa se bagatangira kugenda biba imikufe, amazahabu, amadiyama, amafaranga, ibintu byinshi nyine. Aba ari za banki zihambaye nyine zo mu mujyi, ku buryo umuntu ashobora kugenda akavuga ati njyewe mfite zahabu, ngiye kugenda nzishyire muri safe folder yanjye, nzibike, igihe nzazikenerera nibwo rero nzagenda nkazikuramo. Aba ari abajura bane baragenda bakiba iyo banki, bakayiyogoza, maze barangiza bagapakira nyine ibyo bintu baba bamaze kwiba, bakabishyira mu makarito, bagafungaho neza, maze bagapanga uburyo noneho bagiye gusohoka. Tugarutse ku rundi ruhande, ba basirikare baba bari gushaka gutegura icyo gisasu, babona ko nta yandi mahitamo bafite, ahubwo ari uguturitsa icyo gisasu, cyarangiza nyine icyo cyari kwangiza kikabyangiza, ariko kikava mu nzira, abantu batarongera ngo bagaruke mu mujyi, ngo bive mu nzira, ibyo bintu birangire. Sasa uwo mu general cyangwa se uwo mu major ahitamo guturitsa cya gisasu. Baragituritsa, iturika rikumvikana hose mu mujyi, urusaku rukumvikana hose mu mujyi, ariko nta bintu byinshi cyangiza, ndetse n'abasirikare bakomereka aba ari abasirikare bake cyane. Sasa muri iryo turika riba ribaye, babajura bahita bapanga uburyo bacikira muri ako kavuyo, bacikira nyine muri urwo rusaku kugira ngo basohoke bihute. Sasa wa mugabo cyangwa se wa mujura uba uri hanze uri gucunga umupolisi, aza gutambuka akaza kumubona. Mu kumubona ahita ahamagara ku cyicaro, kuvuga ati: "Hari umuntu mbonye, kandi nta wundi muntu wagakwiye kuba uri muri uyu mujyi, hari umuntu mbonye, mwaza mukadufasha tukareba nyine uwo ari we." Uwo mupolisi noneho ahita kumukurikira. Uwo mujura atabwira abandi bajura bagenzi be bane, akamubwira ati: "Barambonye, polisi irambonye, mushaka uburyo rero tugira vuba ducike hakiri kare ibintu bitarangirika." Bahita bafata bya bintu, bya bikarito bamaze gushyiramo ibintu byose bamaze kwiba, bagahita bazamuka hejuru ku etaje, bagahita babishyira ku madrone. Nakubwira ati iyi ni za filime z'ubwenge, aba ari abajura baba batsiguye neza. Bahita babifata ibyo bikoresho baba bamaze kwiba, bagahita babishyira ku madrone, bagahita babyambutsa umujyi, bakabijyana ku yindi etaje iba iri hirya cyane. Sasa abajura rero bakomeza kwitegura gucika nyine, bakagenda bakajya mu kivani. Baba bambaye imyenda bigaragara ko ari ba bantu bavidura toilette cyangwa se nyine bakora amasuku mu mujyi. Noneho sasa bagahita binjira mu kivani, bagahita batangira gucika kugira ngo nyine abo abapolisi bataza kubafata. Ya mikufe, ya mazahabu, bya biki byose n'amafaranga menshi biragenda bikagera ku yindi etaje. Aba basanga umuntu w'umukobwa, umukobwa ugahita abifata. Mu gihe abo bajura bari gucika, bari kugenda bacika mu mavani, bahita babwira abapolisi ati: "Rero tubonye abantu, kandi bisa nkaho abo bantu badasanzwe, ntabwo tuzi ikintu bari gukora muri uwo mujyi, mushyireho amabariyeri menshi cyane kugira ngo turebe abo ari bo." Abapolisi baza bagana ahantu b'abagabo bari, bakagenda bagasanga babajura nyine bamaze kwiba banki, bagahita bamenya ko aba ari abajura bari bamaze kwiba banki, bagahita bashyiraho amabariyeri hirya no hino, kuvuga ati: "Habaye kwibwa kwa banki, mushyire amabariyeri hirya no hino kugira ngo dufate abajura bamaze kwiba." Ariko nyine biza kurangira abo bajura batabafashe, abapolisi batabafashe. Ahubwo ikintu kiza kuba bwa nyuma, wa mujenerali cyangwa se wa muntu uhagarariye ya operasiyo kugira ngo baze guhosha cya gisasu, cyangwa se kugira ngo nyine baze gutegura cya gisasu, aba ari umugambanyi. Bivuze ngo nawe abakorera, abakorana na bya bisambo. Tugerageje kwihuta, ndabona byabaye birebire, cyangwa se ndabona iyi storytelling yabaye ndende. Biza kurangira abo bajura uko ari batanu, umwe avuyemo nawe akabagambanira, ya mikufi yose cyangwa se bwa butunzi bwose akabujyana wenyine. Bivuze ngo aba ari uwo mujura umwe, ndetse n'uwo mujenerali, ndetse n'undi muntu umwe. Biza kurangira rero aribo batwaye ubwo butunzi bwose. Noneho sasa bagahita basohoka igihugu, bakajya gutangira ubuzima bushyashya, bakajya kurya amafaranga. Nakubwira ati izi ni za filime nziza uba utagomba gucikwa. Nimba warakunze filime nka La Casa de Papel, nimba warakunze filime nka Billionaires Bank, filime zose uzi nyine ziberamo ibintu by'ubujura, filime zose uzi ziberamo gusikama abantu nyine, kwiba abantu, iyi ni filime uba utagomba gucikwa. Gusa mbere uko ujya kuyireba nonaha, nakubwiye website ahantu wayikura, link iri muri description y'iyi video. Gusa mbere uko ujya kuyireba, banza ukande hasi subscribe, duhuriye mu zindi storytelling. Njye mwumvaga ni Tupa, naho ubutaha.